Muhaye ikaze nanone kuri Bansi de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dohote Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima ukuntu mukomeza kubana natwe, ukuntu mudushyigikira. Turakomeje mu cyigisho cyiza cy'amabanga y'urugo. Ibi bintu birindwi niba ubikunda, sezera mu gikorwa cy'amabanga y'urugo. Turifashisha igitangazamakuru cya economictimes.com cyo kwa 29/12/2015 ndetse n'ikindi cyitwa benznaturalhealth.com cyo kwa 8/3/2022. Buriya abantu benshi bazi neza yuko amabanga y'urugo iyo abananira ari ukubera stress, ari umunaniro, ari uko badasinzira, ariko uko byamera kose ikintu kibitera ni isahane. Ibintu byose winjiza mu gifu nibyo bituma umuntu akenshi ananirwa igikorwa cy'amabanga y'urugo, bigatuma rero ubushake bw'amabanga y'urugo bugenda butakara. Niba butakara rero igikorwa cy'amabanga y'urugo ntabwo gikunda. Ubwo rero ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni ugukosora imirire. Hari ibintu rero bigera kuri 7 abantu benshi bakoresha barabikunda, ariko nibyo bintu biri ku isonga bituma amabanga y'urugo ku bagabo n'abagore akunda gupfubirana. Tugiye kurebera rero ikintu cya mbere, ni ikintu utatekereza. Ikintu cya mbere rero ni Coca-Cola. Zino Coca-Cola abagabo barazikunda cyane. Niba ukunda Coca-Cola, sezera ku mabanga y'urugo. Iyi Coca-Cola rero yiganjemo ikintu cyitwa aspartame kimanura umusemburo wa serotonine ndetse na dopamine. Iyi Coca-Cola rero uko urushaho kunywa nyinshi cyane, uyu musemburo wa serotonine uragabanuka, kandi n'umusemburo ugena ibyishimo mu mabanga y'urugo. Uko serotonine igabanuka rero niko ubushake bw'amabanga y'urugo ku bagabo n'abagore bugabanuka. Rero abagabo mukunda n'abagore mukunda Coca-Cola, musezere ku mabanga y'urugo. Hari igihe uyu munsi ugira ngo byanze byatewe n'iki ukashaka impamvu zitari zo, ariko niba uzi neza yuko utanywa inzoga ariko ukabanywa Coca-Cola, sezera ku mabanga y'urugo. Ikindi kintu cya kabiri nanone, abantu mukunda gukoresha amasose cyangwa se n'ibiryo biri mu bikombe. Ibiryo biri mu bikombe biba byiganjemo sodium. Sodium uko irushaho kuba nyinshi cyane igenda ituma umutima uteragura nabi cyane. Umutima uko uteragura nabi cyane, igikorwa cy'amabanga y'urugo nacyo kigenda nabi. Bivuze rero kugira ngo igikorwa kigende neza nuko umutima uba ukora mu buryo bwa nyabwo. Ni ibintu rero byo kwitondera. Ibiryo byo mu bikombe abantu benshi mukunda gukoresha, ni ngombwa yuko muha agaciro ibi bintu. Ikindi kintu cya gatatu, abagore bakunda gukoresha ibiriya binini biringaniza imbyaro, nabyo biza bihindura imisemburo y'umubiri yose ukuntu ikora. Imisemburo ya dopamine, imisemburo ya serotonine, mbese iyi yose igenda ikorwaho, bigatuma idakorwa mu buryo busanzwe. Rero abagore benshi bakunda gukoresha bino binini biringaniza imbyaro bakunda kumagara, bagakora ibintu byose bishoboka, bakarya bakagira gute ntibikunda. Ugikoresha bino binini rero ntabwo bikorwa by'amabanga y'urugo bigenda neza nk'uko ubitekereza. Bivuze rero ngo ni ishyano, hari amashyano abiri: ishyano ryo kubyara abana benshi n'ishyano ryo gukoresha iyi miti. Rero hitamo ishyano rikunogeye, kuko byanze bikunze abagore benshi bakunda kumagara imyanya y'ibanga, nini bakunda gukoresha nabyo birabumisha. Ikindi kintu gikurikiyeho nanone, abantu mukunda gukoresha ikawa, kofi, igira kafeyine. Iyi kafeyine izamura ubwigunge mu buryo umuntu atanatekereza mu maraso. Ubwo bwigunge rero bugenda bugabanya bugabanya iriya libido. Bibikora kandi mu buryo udatekereza wowe. Agakawa kaba karyoshye, noneho wowe wongeyemo n'agasukari, ni ibintu rwose bibasha kukwangiza neza cyane, ukarangira ibintu by'amabanga y'urugo rwose bikakunanira burundu. Ibi ni ibintu udashobora gutekereza ko byakwangiza amabanga y'urugo, ariko biri mu bintu biri ku isonga byangiza amabanga y'urugo. Igikurikiyeho rero ni ano mavuta bagenda bongera mu bintu barimo gukora nk'imigati cyangwa se barimo bakora amandazi, amakeke se. Ubwo nicyo twita trans fat.
aya mavuta rero aragenda akabloka imitsi, noneho rero iyo mitsi iyo iyibrotse bituma muri ya musemburo wa testosterone udakorwa neza, noneho bikagabanya ubushake ariyo twita libido, noneho n'igikorwa kikaba gitangiye kikongera kigapfuba kikarangiramo hagati kitageze ku ntego yacyo. Bivuze rero ngo abantu bakunda gukoresha ibintu by'amandazi cyane, barya imigati irimo amavuta cyane, barya ibintu byose byakozwe bakongeramo amavuta, abantu bakunda gukoresha amapiza rwose bakunda kugira imitsi ifunze, na turiya dutsi twose turifunga bigatuma amaraso atajya agenda neza, noneho ngo igikorwa kigende neza. Igikurikiyeho nanone ni isukari, yo nkunda kuyivugaho cyane. Isukari fructose cyangwa se na glucose iyo bizamutse impyiko zirananirwa, noneho muri uko kunanirwa isukari igahita ihindukamo ibinure bikagenda bikistoka kunda, noneho rero iyo binure bibaye byinshi cyane ya misemburo ikora amabanga y'urugo igira gute, ihita itakara. None iyo itakaye rero bituma umusemburo wa testosterone umanuka, umusemburo wa estrogene ku bagabo ukazamuka. Estrogene ibaye nyinshi rero ntabwo igikorwa cy'amabanga y'urugo ku bagabo gikunda, niho hahandi umuntu azabona igikorwa cyatangiye inkoni y'ibyishimo igahita igwa vuba mu masegonda. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ni ngombwa yuko ibi bintu mubiha agaciro. Ibi bintu byo gutuma isukari ituma umwijima unanirwa, noneho kugira ngo isukari ijye gukwira mu maraso mu maserire yose abone isukari, ahubwo bigahita bibyara amavuta, ni ikibazo gikomeye cyane, ntabwo ari ibintu byo gukerensa. Icya karindwi rero nanone aricyo cya nyuma ni inzoga. Nk'uko bisanzwe inzoga zangiza umwijima, noneho iyo wangiritse imisemburo yose y'umubiri irangirika, ubwo rero umusemburo wa androgene ugahita ubyara ama estrogene ku bagabo, noneho abagabo bagahita bagira bate, inkoni y'ibyishimo yabo ntijye ifata imbaraga ngo yongere ubunini n'uburebure, bigatuma igikorwa kidakunda. Rero nshuti zanjye, inzoga zihita ziganjemo bya mafito estrogene, ubwo ni estrogene zo mu byatsi baba bakozemo iriya misemburo y'inzoga z'amabyeri nyine. Rero niba ukunda gukoresha inzoga igihe kinini cyane warazikoresheje, niyo mpamvu uyu munsi uri mu ngaruka, bigatuma igikorwa cy'amabanga y'urugo kidakora. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ibi bintu biba biryoshye iyo urimo kubinywa, urimo gukora ibi ngibi uba wumva rwose uguwe neza, ariko mu gihe kirambye ni ibintu bikwangiza, bigatuma igikorwa cy'amabanga y'urugo ukirirwa ujya gushaka uduti kuri interinete, kandi nyamara aho kwica gitera wica ikibimutera. Niba ukunda gukoresha ibi bintu rwose, abasore abakobwa, ibi bintu nzi ko harimo abajya bankurikira, abubatse vuba, abagore n'abagabo mwubatse vuba, ibi bintu mu bintu mugomba kurinda ku meza yanyu, ibi bintu mubikureho. Nanone ibi bintu byo gukoresha imiti iringaniza imbyaro, ubasha kwikontorora, ukabasha kugenda umenya ukwezi kwawe uko gukora, bigatuma udasama, ugasama igihe ukajya usama igihe ushakiye. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Hari abantu benshi birirwa barira ibikorwa by'amabanga y'urugo bidakunda, ariko nyamara ibi bintu mu bintu byose nkunda kuvuga, ibi bintu nabyo nongeye mbisubiremo, mu bikontorore. Kandi nanone abantu benshi bakunda no kurya ibi bintu birababata, ku buryo no kurya n'ibindi bintu biryo byiza batabikozwe. Ugasanga rwose abantu bakunda kurya ibi bintu byose ntabwo bakunda salade, ntabwo bakunda imbuto, usanga rwose batabyikoza. Buriya nimba ubasha kurya bino bintu, ni ngombwa yuko urya salade n'imbuto byinshi cyane biza kunetraliza cyangwa se bikaganza bino bintu kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza. Ntabwo nakubwira ngo ibi bintu uhite ubireka, ariko nimba unabikoresha, menya yuko ikintu cyitwa salade y'amoko yose, ibintu byo guhekenya byinshi cyane, ibintu byo gukoresha amatizane, ibintu byo gukoresha imbuto nyinshi cyane bigomba kuboneka ku meza yawe. Rero kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Nyandikira muri comments. Niba mushya kuri channel, kora like, kora subscribe cyangwa se abone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Igice cyo kwara namwe kuko nanjye Dorothée w'impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.